Baguhaye desi ibiceri 200. No, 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 no. Ntabwo nasuzugura ibiceri 200 se biramarira. Umwana kutari umuyobozi ku kabuteri 200 naguhaye ntago akunyuze. Uretse dukorera yandi ufite ikihe kibazo? Tuyakorere uyatanga. Ayo dukorera noneho nanjye ndayaguha. Ufite ikihe kibazo? Ubu ndabona irangamuntu ye. Okay. Uba muri Ejo Heza? Ejo Heza. Abanyarwanda benshi tugomba kuba muri Ejo Heza kuko Ejo Heza. Ejo Heza nyibamwo kuko unakoresha telefone kugira ngo uyishure. Iyo urayifite. Okay. Icyo ni kimwe. Ejo Heza wenda ndaza kubirebaho neza ariko. Okay, dushaka icyangombwa cy'uko uri muzima. Icyangombwa cy'uko ndi muzima? Ako nkawe ukinyaka nkandi. Icyo cyangombwa cy'uko ndi muzima. Wowe ubahiriza gahunda. Icyangombwa bacyaka ari uko umuntu agiye kujya hanze kugira ngo bigaragaze ko umuntu ari muzima ko nta ndwara afite. Nose unyaka icyo cyangombwa ushinzwe. Okay, ubwo icyo ubwo ntabwo icyo ngicyo ntacyo. Aha, okay. Hano kuri iyi liste Niko. Bo, ufite mitiweli? Mitiweli ndayifiteho, ni ingenzi kuyishyura kuko umuntu yarwaye yitabaza ikigo nderabuzima. Mitiweli ndayifite ndayujuje. Iri hehe ariko nayitwereka iri hehe? Ntabwo mitiweli yagendana. Ngwe nimero z'indangamuntu ushyire muri systeme se ubibone. Ngo mubaze n'ibindi. Icyo ngicyo wenda nacyo reka tupfe kucyihanganira. Ndabona nta na disipurine ufite. Ntago cyubaha, ntago cyubaha. Stop it, juju be that. You don't know. Kugira ngo ibi byangombwa tubikubonere. Urumva? Hari abo we ubundi hari icyo ugomba uretse wubaha ubuyobozi. Ubuyobozi bwo kwambura abantu se urankora mu mufuka ushinzwe kunkora mu mufuka. Ariko uyu ni umuyobozi. Uwe ko wabuze ibyangombwa. Nya nicyo nigi uba nabuze ntago natse indangamuntu. Niba wewe wabuze ibyangombwa. Nta ndangamuntu waberetse. Mubwire shama. Abayobozi ba kiki ntabwo ukesha umutwe. Ngire vuba vuba iki. Ako nunibaka gusuzugura iyi kayi ariko sha reka maze nkubaze. Uri ukina nawe uramuzi. Ukina nawe uramuzi. Wowe ukina nawe uramuzi. Ukina nawe uramuzi. Ariko sha. Dore nuri uri ari we mutugutereka. Uri ari we mutugutereka. Stop it, juju be that. Ngegera zirancitse. Ariko sha tuzahura n'ikindi gihe. Ruswa igomba gucika mu gihugu. Baho ni ibintu mwigize mwebwe. Nta n'isoni.